Sunday Live. Kandi wumve ushimye Imana mutima wawe. Uyu munsi turi kumwe na Dr. Aline Gahongayire. Ariko mbere ko tumwakira ngiye kumuha iminota 2 aririmbe indirimbo ze 5. Sinzi uburyo ari buzikatemo n'ijwi rye, sinzi uburyo ari bubigenze, hanyuma tubone kumuha ikaze abasuhuje. Eshanu. Umukiza wanje ariho, ajya nkomeza ariho, ahari impamvu pe zo gushima Yesu, hari impamvu pe wibutse y'amasengesho, wibutse y'amajoro, yabivuze n'ukuri nubwo byatinda, no kubikora bikora mu mutima wanjye, mfite indirimbi bihumbi, ntarindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Bravo! Tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Meze neza. Ndashima Imana. Ninde wakwambitse? Ni nambitswe n'abantu bitwa Amaru Collection. Wow! Yeah. Bakwambitse neza vraiment. Bakoze cyane kukwambika. Aline, twahoze twibaza Shani yahoze avuga ngo Aline G, ye nkavuga ni Dr. Alga. Ariko noneho turashaka tumenye izina Dr. Alga ryaturutse. Dr. Alga byavuye mu bintu byinshi by'ubuzima, burya amashuri y'ubuzima n'amashuri y'ibigerageza guha grade, guha titre. So amashuri y'ubuzima rero naciyemo yarankomeye, ndangije ayo masomo rero nahise nitwa Dr. She has a doctorate in life. Yeah, sure. Thank you. Then Alga ni Aline Gahongayire. There is a Bishop Felix Ntambara yakundaga kunyita Gifaru Alga. Avuga Aline Gahongayire biramvuna. Alga ni Aline Gahongayire. So wow. Naho byavuye. Tufata doctor ukira Alga. Yeah. Aline Gahongayire ni birebire by the way, ni birebire cyane. Birabona. Okay. Abantu barakuzi bakuzi nk'umuramyi kandi turishimye cyane kwakira hano. Twereka kwakira ku ndirimbo yihera. Nzakomeza. Yes. Hanyuma utuzarindi indirimbo nziza cyane nyemerera. Wakoranye na Jackson. Yes, na Jackson. Andajya ngo itubwireho. Nyemerera ni indirimbo twakoze kera. Yari project twakoze kera. Ariko nari nariyemeje muri ngiye ko korabo zose mfite nzaririzinga muri 2021. Wow. So yari project twakoze ariko uyu munsi ijyanye n'ibyo tugezemo. Nyemerera ngushime, ni indirimbo yandikiye mu mabanga y'umutima ushima Imana. Maze guhura na Jackson tuganiriye, haraho Imana yamukuye. Binyereka ko nta kuri Imana itagukura, nta kuri Imana itakugeza. Tutangira kuganira, tubanza kugira ibihe byo gusenga, tubanza kugira ibihe byo kumenyana, then twinjira muri project. Project yacu rero ntago twayihutishije, ahubwo twayigenjeje gahoro tunayisengera kugira ngo mu gihe gikwiriye ikora ibikwiriye. That's nyemerera twazanye uyu munsi. Wow, kuki wahisemo gufatanya na Jackson? Kubera maybe utubwiye ko wumvisha amateka, nta mateka yatumye uvuga nyemerera cyangwa ubuhamya bwe, simbizi kuki ari we wahisemo. Indirimbo nari narayanditse. Niwe wayanditse? Nari mfite story mvaga yuko hari ibintu mbitse mu mutima, ariko mvuga se ari birahantu nzabisobora gute. Then ganira na Isakari n'ijabo arambwira ati iyo ndirimbo ni amabanga y'umutima. So Jackson tuganiriye rero afite ubuhamya burebure, haraho yavuye avuga ati nabaye mu nkambi igihe kirekire, uyu munsi ndi muri Amerika, uyu munsi meze gutya. N'umwana warerewe mu Mana ndetse n'ubuhamya bw'Imana. Then tuyikoze arambwira ati wamfasha ukandika, ndamubwira indirimbo already hari reka nyizane tuyiririmbe. So ariko cyane nuko ari umuntu ufite ubuhamya bw'iby'Imana ikora. Indirimbo ivuga ngo nyemerera nkushime. Nyemerera ari muri Amerika, uri mu Rwanda. Nkaje guhura cyangwa on chat. Birashoboka cyane muri iyi minsi nzabazanira benshi, mfite korabo nyinshi n'aba diaspora benshi. So birashoboka ko dukorera hamwe, terambere rirakabaho. Umuntu agakorera New York City, undi agakorera City Tower, kandi ibintu bakabihuza,
wow hakavamo good hanyuma production yakozwe nande audio yakozwe na Boris Imana ibaha umugisha hanyuma video yakozwe na Bob Chris hamwe n'uwundi witwa Dieudonné uba muri Amerika so production rero ni made in Rwanda made in Rwanda nkashatse n'abandi bantu bivanze wow I like that hanyuma turimbiremo gatoya muri Nyemerera Shajuri nawe uri kun stress ndi kugustressa n'inshingano zawe kuririmbira abanyarwanda kuramya Imana yes would you please help me yes please that can be good I'm sorry please Sean I'll play the song. Oh yeah. You know he's my friend. Yes, seriously. So, even my best friend. I love You're the him best too, friend. so Yeah. You know that. No, seriously, just take a simple. Yagize son, Sean. Kandi njya mfite son sha. Nimerera ukundu yakire. Wow. Oh yeah. Wambwiye ka small. Oh yeah. Nicholas only was. Yeah, doctor, seriously. You know what? Let's premiere the song. Then when we get back, she'll tell us more about the song. Okay. I love you. Uzabigeraho kubw'ijambo. Wow, hallelujah. Indirimbo yirimo amagambo. None nibwo nyiyumva. Oh, hallelujah, nibwo nyiyumva. Nibwo nyumva amagambo arimo. Ari nuyakura he? Ayiwe. Uyakura he? Amagambo yo kubwira Imana ni menshi cyane. Noneho nakubwiye yuko inayandikiye mu mabanga y'umutima wa. Harahavuga ngo imihigo myinshi nkayo na munda y'urufi. Yo nari munda y'urufi yaravugaga ngo Mana nunkuramo nzakora iki. Hari igihe mu kibazo ugapromisinga Imana ibyo uzakora ariko wamara gusubizwa ukibagirwa ya mihigo myinshi nk'iyayo na munda y'urufi. Inda y'urufi ni ibibazo tubaye mukavuga ngo Mana nunkiza nzagukorera. Birashoboka ko wabibwiye Imana ariko ntuyikorere. Iki ni cyo gihe cyo kubwira Imana ngo Mana nyemerera nongere ngushime. Hallelujah. Wow. Ariko n'umuntu yambwiye numva biri ku sizi. Ariko God bless you. Imana iguha umugisha. Ndakeka ko abantu badukurikiye muhawe umugisha na Aline Gahongayire n'ukuri courage. Nkunda uburyo iyo uzanye indirimbo yizanana n'ubuhamya bwayo. Vraiment. Niyo mpamvu ugira ngo inakundwa amavuta yaba yiherekeje power behind y'indirimbo. God bless you. Amen. Yes, wenda tugana ku musozo ndagira ngo noneho utubwire wowe nka Aline indirimbo ikunyura. Ufite indirimbo nyinshi, sibyo? Ariko hari indirimbo ukunda. Ukunda no bavuga izanjye ndazikunda yes I know. N'abantu baragukunda bakunda nizawe cyane ariko noneho tubwire nawe indirimbo y'ibihe byose. Indirimbo y'ibihe byose ku buzima bwanjye. Yego. Iravuga ngo none ni Yesu mpaza wenyine ntarindi zina nemera kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we ntahandi. Wow. Imana iguha umugisha. I don't know the song, but it seems beautiful. Just by the virtue that she's singing it. The way. Anyway, Aline, thank you so much for coming. There is someone who sent here a question that apart from you yourself, any other artist, like a gospel artist, that you like so much? In Rwanda? Anywhere, here in Rwanda, abroad, anywhere. Ariko mu Rwanda ntukibagire. Wavuga hanze mu Rwanda ntukibagire. Outside of the country, Tasha Cobbs. Okay. Tasha Cobbs. Yes. Beautiful. Mu Rwanda. In Rwanda, everybody. Everybody. Gahongayire. Buri muntu wese. Gahongayire. Buri muntu wese n'amakorari yose n'amagroupe n'uzaze ejo Juli wishime nawe barakwemera. Na Julia. Oya, hari umuntu numva ukunda. Of course, I love Gabi Kamanzi. Yes. Yeah, and sure. Diana Kamuch. I love my sisters both. Your sisters. Ariko hagira ibihe. Nk'umuntu witwa Papi Clever yaramfashije. Hamwe na korari yitwa ukuboko kw'iburyo. Mu bihe runaka byagiye bimfasha. Biterwa na season ngenda nshamo.
ya benshi Benshi, ariko bose ni igihe nyine ukavuga ngo reka ino ndirimbo imbere iki kintu runaka, ariko abahanzi bose baririmba indirimbo zihimbaza Imana, abaramyi bose muri Abaramyi rusange bose. ndabubaha ndabakunda, nuteganya kubijyamo Kubijyamo. nzakubaha kandi nzabaha agaciro kamwe kuko Wow. mukora umurimo ukomeye. ni ukuvuga ngo gospel ministry iru Mfite umutima wo kubabikamo bose, bose ufite umutima wo kubakunda bose, ariko iyo mbonye umugore uhagurutse agatinyuka kavuga ngo ndenze imbibi ijwi ryanjye ngiye kuryamamaza hose aho bimbera akarusho. ukabona umwana muto uzamutse, Umwana muto uzamutse uvuga ati, nkabona ngiye- Juru umukobwa ngiye- mwiza ari ngiye kugenda kuririmba. wese niha Imana, you know? Mufashe Ukavuga ngo nukuri I kw'Imana, surrender to mufashe. you. Na Juri aririmba neza by the way, Mufashe. So, Mufashe. Imana iguha umugisha. amen. Hanyuma Anyway, indirimbo iri hehe? Julie, wait. There are some more messages here. Odika Det says, actually, you should read some messages on Instagram to Aline. Odika Det says, ndifuza ko nabonana na Aline nukuri, please, mufashe. Ariko Aline ujya I ugira don't igihe know. cyo guhura n'abakunzi Yego ngira bawe? umunsi wo kuwa kane, buri wa kane ngira session yitwa mvura nkuvure, so come to my office ndakwakira. Ufite office? Office yawe ibahe rero, Tumaze rangira kubona. abantu, rangira abantu. Badirectinga bose bazaza. Ntavuga mu ndimi, ntavuga mu ndimi. Bajye batonda umurongo kwa Dr. Alba. Anyway, harahari Kismet bajye kuri IG ya Ndineza Organization baraza kubonamo address yose. Umaze kuba umukire sha. Aha. Anyway, Imana. Umva nyine message ziri aha ngaha, Aline ndagukunda, Aline rere, Aline. Ikigaragara cyo nuko hari umurimo uri gukora mu bantu. nice song. Yeah. kabisa. Hanyuma iyi ndirimbo bayisangahe? Bayisange kuri YouTube channel ya Jackson, Ya Andika Jackson. ariko nashize ahantu hose kabisa Hose. ku buryo umuntu adatangwa no kuvuga ngo Adatangwa. ya mihigo myinshi nkunda y'urufi, Mana reka nyemerera nongere nanjye ndushime. Wow. Yeah. Yes, ku mbuga nkoranyambaga ukoresha Aline Gahongayire cyangwa ukoresha Dr. Alga? No, Alga Love. Alga. Akufite amazina menshi, you know? Alga Love because I choose to be love. Ah. Yeah, nahisemo kuba urukundo kubishaka. Kubishaka. Urukundo. Wow. So that's why I'm Dr. Alga Love. Kuri Twitter, kuri Instagram, Kuri Twitter ni kuri Aline G. Aline G. Hanyuma kuri Facebook ni Aline Gahongayire. Aha, kuri Instagram? Kuri Alga Love. Alga Love. Alga Hanyuma kuri YouTube? Kuri YouTube ni Aline Gahongayire. Nyamuneka muramwumva ayo mazina please ataza yandi ariko yandi ntagahinduka. Dr. Alga Love, Aline Gahongayire, Aline G. Yes, hose murayasanga. Anyway, Yeah. by the way, Judy, there is a cake we saw people are eating. Ariko sinzi ukuntu byagenze. Which Anyway, cake? Which cake? You guys, I invited you, you didn't come. Sure. Sure. Yeah, ntago ntabwo kubivugira kuri RTV. yariye keke wenyine azatujyane twenyine natwe aduhe keke yacu. Or you anytime. Okay, thank you. Imana ibahe Next umugisha. time we shall talk about mind your business ministry. Mind your business ministry. Seriously, ako kana. Next time. Thank you for that. Okay, reka tujya mbere gato na DJ Sean, Yeah, we are please. going to continue with this Iyi song. ndirimbo mujye kuri YouTube. Yeah. Kuri YouTube ya Jackson muyikunde. Ahantu hose mushoboka kuko irimo amagambo meza, kandi ndakeka ko iri buze kubafasha buriya guhiga umuhigo wa mugaye n'uwuhigure bitwa no kutawuhiga. Si byose emerera Imana uyishime nkuko wayisezeranyije. Imana ibahe umugisha. Aline, thank you for coming. Thank you so much. Ndabasabira kugira ngo Imana ibagure. Amen. Ndabasaba kugira ngo uko mutambutse mubona Imana. Nubwo Hallelujah. bigoye ariko ndababwiza ukuri n'umwaka w'ibisubizo. Babera ibisubizo ndetse n'abadukurikiranye bose. Umwaka wo guhembuka mu izina rya Yesu. Hallelujah. Amen. RTV Sunday Live.